Niki cyatumye wemerera Kami mu bandi bahungu cyo giye bari bahari bagu propose agako mwakundana cyaba wababera umufasha Icyo kibazo kirakomeye kugisubiza Kami wowe rero nawe tubwire Aisha uramubengutse ravuga ati uyu mwari rwose agiye agomba kumbera umugore Yego Nihe mpamvu Yenda mubonaga arimo rakina comportement iwe mu kibuga yari itandukanye nabandi bakini ukuni itwaraga kinavuga avugishaga abandi bakini n'ibyo byatumye kamureba neza yego nikaza kudrage bas ingine mungu njye ari bidete no kuvuga ngo mu rugo rwanyu nishisha gutuma isha a divorce na dira abakobwa nibazapime no kuvuga ngo bakoreshe wende ibintu by'uburozi cyangwa iki kuko birarangira Baikaze mwebwe mwese mukunda UC Sports TV rekamere ku baturanyi b'abakongomani abantu bere muri Congo Brazza ubwo na Congo Kinshasa reka tusuze dusuza abarundi dusuza abatanzania abanyakenya ndetse nabandi ari nako nabari hakurya y'imbibi zo muri South Africa nabo twabataje kandi turabakunda cyane reka mabwire yuko ibikoresho bya mbere byiza bya sport ni muri Magaze Sports Class uyu munsi twasuye urugo rwiza urugo rurimo imigisha bose bakakwakira neza muri rusange donc twabyishimiye kami nabyishimiye nawe wabyishimiye kumbona yego cyane Aisha wanyishimiye nanjye cyane rwose yego murakaza neza nibiwe n'ubwanyo muzaho rugaruka yego nzagaruka kurya isombe n'ikinono kabisa karibu yego Hanyuma ni famiye ya sportif by the way ni famiye ya sportif uko mubabona ni Kamika Bank akinira ekipe ya Rege ari kumwe kandi n'umufasha we ni Aisha Kabang harubwo nibeshye Oya nibyo ariko nitwa Aisha Isakamana Isakamana ariko akiyongeraho na Kabang nyine kuko ari umugabo nyine Singubeshye nayo ndabikunda ninchaka nange izina rizajyaho Ya ni famiye nziza turabasuye tugiye kuganira nabo kuri kariyeri yabo Aisha bo ngubovuye muri APR Yego muri gukina mu equipe ubu ndi muri mu bumwe basketball club Wow rekaba nawe duta duheraho ariko ubwo kamya amaze kuduha ikaze birumvikana mu rugo rwanyu Aisha reka tuganire nawe gato utangira gukina basketball Wayitangiriye hehe byaje bite uyu mazemo imyaka ingahe Natangiye rero buriya muri 1997 ngiyumbi kimwe 1997 ntangirira gukina hano kuri Rafiki ariko uburyo nabitangiyemo ni umuntu witwa Hashim umu arbitre wazaga ko nigaga hano kwa Kadafi twari duhongotse tugarutse mu Rwanda niga kwa Kadafi araza abaza ati hari abantu abana baba bashaka gukina basket ubwo baratwandika nyine atugira igihe tuzajya tuza gukora imyitozo hari kuri Rafiki atangira kutwigisha gutyo ufite byari muri 1996 icyo gihe ngira amahirwe mpura na nsanga hariya hari ikipe nyine itikorwa ikipe ya Rafiki ariko yitwaga Les Hirondelles yabagamo Ido Salama uwitwa Nyensi n'abandi benshi bataga ikintu ubu ngubu ubwo nyine dutangira iyo ekipe gutyo tuhita tugira umutoza witwa Yahaya Hakizimana Yahaya yari umukinnyi wa APR Basketball Club aradutoza umwaka ukurikiyeho tuhita tujya gukina dukina champion ubwo nibwo kariyeri yanjye rero yatangiye ya basket yegeze uyu munsi imbaraga Aisha tukikuriho imbaraga wazikuye kuva na Nancet kugera 2022 ugikina basketball ahanini itsina gore ntago babyoroshye bahura n'imbogamizi nyinshi mbwira nk'imbogamizi wahuye nazo n'icyatumye ukomera ukaba n'ubugishikamye ukina basketball yego itsina gore gihura n'imbogamizi nyinshi cyane ariko buryo iyo ukunda ikintu kandi wamaze kukiyemeza byose birashoboka
njye ntangira gukina basket nkubwire ko no kugeza n'uyu munsi mama mega hari giye icara nta byumva nkuvuga yarabyakiriye ariko niko akundi nyine ko ababyeyi avuga ati nubundi nagenda ariko naciye mu nzira nyinshi cyane zuko ntago nari nshigikiwe na n'ababyeyi banjye cyane mama ko niwe wanshiraga igitsure cyane ntiyabishakaga hari igihe nagombaga kujya nko gukora imyitozo akanga hari igihe twaga dufite match akarara avuga ati ntuve hano ubwo icyo gihe nkabyuka mu gitondo nkakora akazi kanjye vuba vuba nkakora n'akabandi kugira ngo aze kunyemerera nkagenda ariko kubera ko nabikundaga kugeza n'uyu munsi ndacyakina ariko nyine imbogamizi nahuye nazo ni izo ngizo cyane z'umubyeyi ariko ubundi ibindi naragendaga nkakina kandi kuva ubwo ngubwo nari meyer kuva nkitangira basket wenda ubu ngubu nibwo imbaraga ziri kugenda zishira ariko ndacyagerageza iki kibazo kugira ngo naza kukibagirwa reka nkibaze Kami ndaza kugaruka mito nkubaza twibutse ama equipe wakiniye Kami n'umufasha wawe cyangwa se n'umugore wawe niki gituma mukimara nyine gushakana urugendo rwanyu turaza kurugarukaho yego ariko kucyo utatekeje uvuga ati reka mubuze ntago nagira umugore ukina niki cyabiteye okay au fait njewe nashakaga kubana n'umuntu akora sport kugira ngo understanding of what I'm doing, the career, the job I'm doing. Sure. Kugirango ame support yagije kugirango kende ku rwego rwagije muri career yanjye. Niyo mpamvu. Kuba ari umudamu wawe ashaka ko gutwitiye umwana akajya no mu myitozo ntacyo bigutwara wowe. Oh yeah. Kugirango tu abe focus abe sharp kugirango atagize kibazo ibindi na kibazo. Wow. Aisha, hanyuma ukinira ekipe gitangira urakomeza kariyeri yawe. Wamaze igihe kirekire muri ekipe ya Perimba nibeshye. Oya. Ufet kariyeri yanjye ubwo yatangiye muri Les Hirondelles ubwo yari 97 kugeza 2000. Ego 2000, ça fait 3 ans. Noneho muri 2001 njya muri Congo ariko nza kugaruka ubwo icyo gihe ndumva muri 2001 narigeze ntago nakiniye ikipe ya Etoile ariko nigeze gusohokana nayo tuva I Kigali tujya igoma gukina igoma ndagaruka mpita njya muri Congo kuko famiye yanjye yari iriyo nongera ngaruka hano nsa nkuhagaritse gukina ngaruka muri 2002 2003 dusubira muri Congo na famiye na mama 2003 ndo va 2003 kuva ubwo ngubwo muri 2003 ntangira gukina muri ekipe yitwa Virunga NBA Basketball Club Yigoma ndayikinira kugeza 2010 nje inaha kubana rero na Kami ngarutse inaha I Kigali kuko ubwo narakinaga nkiga ari muri Congo nyine tuba ariko hagati aho ngaho ndibuka ko APR yigeze kunshaka igitozwa n'umutoza witwa Esdras wapfuye Imana imuheruko ridashira aranshaka ansanga n'igoma twigeze kuza gukina inaha niyo ekipe ya Virunga yari selection y'igoma turaza arambona uko ndi gukina aranyishimira ashaka ko nza gukina muri APR icyo gihe nyine yaje igoma ndabyibuka araza za kunshakisha igoma arambira ati ndagukeneye muri team yanjye ya APR ndamubwira nti ntago byankundira kuko nari nkirimo kwiga ndumva nari mu mwaka wa nyuma wa universite yari nko muri 2006 je crois ndumva nago byanshobokera kubera ko na famiye nabanaga na mama gusa ntago byanshobokera arambye ati se tufashe ukuntu wenda twabazana inaha ababyeyi ntago yabyemera rwose ntago byashoboka ndaza ariko anyemerera yuko okay ujye uza ukine ukore nka entraînement
dukine usubireyo ubwo ndaza ntangira imyitozo nkajya nsubira igoma nyine ariko bigeze hagati ndananirwa yego ndananirwa nyine nsubira igoma nsubira gukomeza gukina nyine muri Virunga nyine kugeza iyo 2010 na garutse naha rero mu Rwanda nibwo nagiye muri 2010 nari ntwite ndabyara 2011 ndumva ari bwo nagiye muri APR 2011 nkinira APR kugeza 2013 agira amahirwe yo kujya i Bugande tujyayo ubwo ngeze i Bugande nabwo nabonye indi team rero ndayikinira yitwa Magic Stormers ndayikinira kugeza 2016 nibwo twagarutse inaha nongera nsubira muri APR nkina 2017-2018 ubwo nibwo natandukanye na APR ntangira gukinira ubumwe kugeza uyu munsi mbega urugendo rwiza kandi navuga ngo rwari ruryoshye gusa hari akantu uvuze kamikwerekeza i Bugande nawe ugahita ubona ekipe nuko kami yaragiye hanze nawe nda mugahita mujyana ukabona ekipe cyangwa hariho wenda reka kamaki dusubize kami birashoboka yuko kama usikibye kinyarwanda ugishyiramo n'igisikare nta kibazo ugiye kudiskita kontra ujya ushyiramo madamu wawe akenshi yego namushyiramo kugira ngo nawe abone amahirwe yo cyangwa yo gukora cyangwa yo gukina mu yindi ekipe yego umwerekezi Bugande icyo gihe yaratubwiye byagenze bite waramuvuganiye cyangwa wabwiye ubuyobozi bwa City Oilers buti mudamu wanjye agomba kubona ekipe oya nyine nari mbonye ekipe muri Uganda kakora negotiation nabo tukakora amasezerano ya imyaka ebyiri nyuma yabo niyo kuko nawe yarakinaga arashakisha ekipe ari y'abakobwa yabonye ekipe niyo yatangiye niyo gukina nagari it wasn't close to my contract yego wow yeah then reka tukugume ho gato nawe tuvuga kuri kariyeri yawe kami yego nawe utangira kariyeri yawe ubu tuvugana nyine uri n'umunyarwanda ukina na ekipe y'igihugu ariko ndakiye kutaratangiriye basketball mu Rwanda oya nayitangiriye muri Congo mu gihugu kitwa Lubumbashi tubwire urugendo rwawe rero okay nje ni ana vutse mu famiye abana y'abantu ba umunane abahungu bane n'abakobwa bane ariko abahungu ni kutukinaga basket twese ariko twafashe umwanzuro wo gukora ekipe muri quartier kitwa Bese Elenika ya famiye abantu bane n'abashiti n'abagenzi bacu twakoze ekipe iyo mwaka tukachukua kikombe then after that niyo ekipe indi ekipe itwa Lubumbashi Sport ya Mboje ikaza mu rugo ikabwira ababyeyi iko tukine umwana wawe turashaka kumujyana mu ekipe yacu yari muri 2002-2003 niyo natangiye carrière professionnelle yanjye nyuma yaho nabakinnye at least 3 years nkajya muri Mazembe gatoya na quelques mois a few months nyuma yaho nkagaruka muri Lubumbashi Sport nkajyana muri Coupe du Congo Coupe du Congo ni championnat ikinwa after for every province yego Yeah, yo I'm a qualificative of every province to like in a Coupe du Congo. Nibari mutoza waje kukora scouting yaturutse mu Rwanda. Yitwa Clutch Cliff. Oh. Yatubonye yatuzanye niwe yatuvugishije yatujyana mu Rwanda. Niyo contract ya kabiri nabonye na APR muri 2007-2008. Yego. Nimawe kakomeza nabo mpaka muri 2010 kajya mu Uganda kina yego 2010 najya mu Uganda ari ekipe itwa Falcons
bamamagaye yo nabonye contrat nabo tukasinye tukakinyanya na 6 months ariko nako byagende neza segaruka muri APR muri APR na kinyindi imyaka ebyiri paka muri 2012 muri 2012 niyo nabonye amahirwe yo kukina na Espoir nabo tukabonye igikombe tukajyana muri zone 5 tukabonye ikindi gikombe cya zone 5 tukagaruka nyuma yaho niyo ese kubona ekipi ya City Oilers ika mama garago yashaka tumbakinira yego wow yego tumaze kuvuga kuri kariyeri urugendo rwawe babiri no ni Kami Kabang ndetse na Aisha rindi zina Aisha mbowe ntaryo ndi buvuge Kabang bizina rirakomera nubwo usangane nitangaza makuru turi koresha tujye kuvuga no ku rugendo rwanyu mu rukundo Aisha wahuyu te na Kami guhura yego bwa mbere muhura na Kami mwahuriye he byari meze bite kahuriye muri Kongo kahuriye muri Kongo hari ukuntu bazaga gukina icyo gihe byari bikemewe mu gihe mudafite nka championa inaha bashoboraga kujya gukina mu yandi makipe wenda agakina Igoma nibwo yazaga rero aza gukinira ikipe yitwa Goma Bills Igoma kubera ko nanjye rero nagendaga cyane muri Coupe du Congo iriya Coupe du Congo ni navuga ni nka zone 5 ariko kubera ko Congo ari nini yego ubwo ama province akora championnat equipe champion ikaza bakaza akora sasa Coupe du Congo mukajya ahantu cyane cyane bibera Lubumbashi cyangwa Kinshasa mukajyayo nyine baka ekipe ya mbere rero kabari yo izahagararira igihugu yego Congo muri zone 4 kuko bo baba muri zone 4 ukungu ko rero niko twamenyanye duhurira nyine muri ibyo bintu by'imikino to niki cyatumye wemerera Kami mu bandi bahungu cyo giye bari bahari bagu proposaga ko mwakundana cyaba wababera umufasha icyo kibazo kirakomeye kugisubiza kubwanje nkeka ko ari destin gusa Imana iba umuntu Imana iba yaraguteganyirije nicyo gisubiza gusa natanga kuri icyo kintu ntabwo ari ukuvuga ngo namukundiye iki cyangwa ikingi kuko cyane ko umuntu w'umukobwa njyewe ku bwanjye nk'umuntu ukuriye muri siporo cyangwa iki biragoye cyane kuba wabona umuntu mwabana uri serious w'umukinnyi cyane ko njyewe nari nzi ibintu byose bibera muri siporo nk'ibyo ngibyo niyo mpamvu rero navuga ni destin kandi Imana ikaba yarangiriye amahirwe nkagwa ku muntu mwiza wow nicyo gisubizo nata Kami wowe rero nawe tubwire Aisha uramubengutse uravuga uti uyu mwari rwose agiye agomba kumbera umugore yego nihe mpamvu yenda mubonaga arimo arakina comportement yiwe mu kibuga yari itandukanye nabandi bakini kuni itwaraga kinavuga avugishaga abandi bakini aina monyemo leadership self control na bindi bintu nibyo bya yatumye kamureba neza après parler tuka nikatafuta gisi akamata numero nikakamata numero nikaanza kudrage basi ingine Mungu ndio alibideta nje Mungu akafanya nyuma ndio ndio hanyuma ayi uramwemerera nyine birakomeza mugera n'igihe cyo kubana muranabana umwana nibarutse abana ni benshi bangahe ni batatu sinabwiye ngo natangaye mbonye igikogo nezwe mufite ibihongo guza yeah. Wow. So hanyuma ubu ngubu mu rukundo rwanyu Aisha reka mvuge ngo mwese muri abastar uvuga ngo urakina basketi nawe urakina basketi kamino umugabo ugaragara yitonze cyane niki cyatumye urukundo rwanyu ruramba mu rugo rwanyu no rw'abastar Aisha mbwira nta kindi ni Imana ngushira Imana imbere nicyo gisubizo gusa
ni imana nkuko nabikubwiye biragoye cyane kuba urukundo rw'abantu babiri baba sportifs ruramba njya mbibona hanze harimo abantu babishobora ariko biragoye cyane ariko imana yarabimfashijemo njyewe ku bwanjye nshobora kubimanaginga kugeza n'ubu ngubu tukaba tubana hari igihe cyageze amakosa akajya bamwe namwe hagati yanyu ayo kumva wabireka hari nk'ikosa kamigeza gukoroka avuga ati darakaye njyewe bibaho bibaho kenshi cyane nk'umuntu nka kami urwego ageze urwego ariho n'iyi si iri hano hanze ibibazo biba byinshi ariko ni wowe wenyine nk'uko mbivuga imana yarabimfashijemo mu mutima wo kwihangana no kubimanaginga niyo hari ikibazo tugikemura entre nous yewe hari n'igihe ababyeyi badashobora no kumenya cyangwa se n'abashuti bacu badashobora kumenya icyabaye entre njyewe nawe ndabimanaginga nyine Imana ikampa imbaraga tukabimanaginga entre nous tukabivuganaho bikarangira ibyo bibazo byose biba byabaye ni ukuvuga ngo mu rugo rwanyu niki gishobora gutuma isha a divorce cyangwa ntibyaba opsiyo kuri wowe sha kuri jyewe ntabwo ari opsiyo ntabwo ari opsiyo yo kudivorsa cyokora hari igihe bishobora gushika umutima w'umuntu nyine umutima turi abantu hari igihe bishobora gushika ariko njyewe kuri jyewe imana yampaye izo mbaraga zo kwakira buri kintu cyose kandi ntago ndagera muri icyo gihe cyo gutekereza no kuvuga ngo divorce mu myaka navuga ngo icumi ubanye na kami donc wubatse niki kintu cyakuryoheye tubwira ubuzima bwo gushaka ni uburyo tubayemo nta stress cyane ku kintu nkunda ubundi njyewe ni akazi mva ku kazi nkaza mu rugo cyangwa naba mfite imyitozo nkajya mu myitozo ubwo icyo gihe njye nashye nawe ubwe aba ari kujya mu myitozo ubwo nyine nanjye nkajya mu myitozo sometimes iyo dufite imyitozo ubundi nkagaruka hano mu rugo njye mba nagarutse mbere nkaba ndi kumwe n'abana banjye ubwo yagaruka agasanga nyine twamuteguriye ibiryo akarya kuko waza atinze cyane akenshi antreni maze barangiza nijoro cyane kaza nyine ni ukubaho nyine nta stress nyinshi hano hose donc twarahuje ni ukuvuga sorti zacu ni muri basket nta kindi kintu ni iyo vi nyine tubayeho icyo ni cyo uburyohe mbese numva muri couple yanjye na Kami ni bihe byiza wibuka mwagiranye na madamu yaba ari mu gihe cyo bajya baba bakibyita kudetinga ni bihe ukigira ukibikuza mu mutwe ya mbere ni umunsi twakoze maria civil yacyo yari umunsi mwiza kuri njyewe nawe ibindi ni bisanzwe tubana mu rugo na stress niko yabivuze tuje ibintu byinshi dukunda basketball dukunda kureba filime dukunda gukina n'abana kugira inama gutembera n'abana nibyo tuhamubwira yego iyo mwarakaranyije ninde usaba undi mbabazi imbere njyewe ayisha ntabwo abyemeye njyewe kandi nabo urabizi abagore n'abakobwa bakunda gusaba imbabazi cyane biramenyekanye biterwa n'amakosa cyangwa biterwa nabyo yabaye bashobora gusaba imbabazi cyangwa njyewe kugira ngo peace igaruke mu rugo vuba kuko dufite abana ntabwo bashobora kubona papa ari ku rwande we mama ari ku rwande ntabwo rubigeza kabisa tugomba kuba
may one all the time kugira ngo abana babone mu example nziza mu babye yego kami twavugaga ku bwene gihugu wamaze kubona kubera nyine ku kugira Aisha nk'umugore wawe hanyuma none katugaruke muri carrière yego ekipe y'igihugu na club mu meze mutubu ngubu musaro twavuga ko atari mwinshi mu ekipe y'igihugu yego ekipe y'igihugu imeze neza ariko nibisanzwe muri ekipe y'igihugu kuko ari igiye generation iratandukanye kandi mugomba gukora cyane muri development kugira ngo ekipe national team ibe sustain ku rwego rw'ejuru yako bibaho cyane muri ekipe kuba nsinga down and up muri gihego Aisha ntago dukunda kubona abakobwa bari ku rwego bagiye gukina ku rwego mpuzamahanga utubone nk'aba professionnel nk'uko Kamia Soko akajya muri championnat y'abagande ikomeye akajya nko muri za City Oilers ni kubera icyo abakobwa tutababona bajya hanze nge ngira ngo ni bo bonyine ku bwabo naho ubundi dufite talent nyinshi hano zishobora kujya hanze ariko ku bwanjye nanjye ubwanjye birantungura birantungura ariko kuri ubu ngubu nsigaye mbona ndi kubona barimo kugenda baba eveye cyane ko abana barimo kugenda babashakira amabuse bakajya muri Amerika biri kuza Kami ingereranyiriza shampiyona y'u Rwanda na shampiyona y'abagande hari ikindi gihugu harya ukena Kongo yego yakinyemo yego harahandi harya oya si cyane muri Maroc na marimo na 3 mois gusa n'ese garuka muri City Oilers navuga ko career yawe ya boostinze cyane tukoze muri City Oilers no kugaruka mu Rwanda izi champion ebyiri wazi gereranyute n'icyo ubona tubura kugira ngo tugere ku rwego rw'abagande kuko iyo mwagiye mu mikino arabatsinda au fait nago bari ejo yacu cyane cyangwa bari mixora no kuvuga nago bari ejo yacu still ya basketball Uganda ni mu Rwanda biratandukanye urabona muri Uganda bakunda kwiruka gushyira umupira hasi bakiruka na system de jeu bagira cyane ariko mu Rwanda tukina indie style irimo composed organize basketball plays na shoot cyane kugira ngo no tukine ni Uganda ni shobora kuvuga imyaka ebyiri ishize ni batangiye kututeraho tubazo ariko akenshi turi hejuru y'Uganda yego ese mujya mufata umwanya mukitozanya Kami ukigisha Aisha yego ese ayo remera ko kurusha ariko Kami sakurusha basket arandusha wabari umugabo ariko hari igihe dukinana nka Nago bishoboka ni kumureka tu niyo ni madamu ukamuha chance ya gutindika panyeka hamwe na bindi yego reka hano mu rugo rwanyu twabasuyemo no kuri twishimye cyane haragaragaramo ibikombe nawe bazi birenga 14 wambwiye ko hari n'ibindi ni wa muhungu wabimennye yego n'abahungu mu rugo barimo barabikinisha bakabimena hanyuma bakamiye ibi bikombe byose ubushyize muri navuga in short tugire ni ibikombe bikubiyemo ibiki wabitwara mu mikino ibikombe bino hano harimo byinshi bya MVP kuko abaga mu Uganda nabonye ibikombe bitatu bya MVP na 4 ibikombe bine bya top scorer hari ibindi bibiri nabonyemo bya USPA male basketball of the year bibiri umukino w'umwaka muri basket baganda yego hari izindi bikombe mu Uganda nabonye harimo amatournoi na UC Open cyangwa KU harimo ama MVPs na top scorer hari ibindi bikombe bya best power forward of the East Africa muri zone 5 nabonyemo bibiri icyambere cyari muri zone 5 yabaye muri Uganda muri 2016 ikindi muri Tanzania nakinaga na Regeko hari ibindi ya matourno e genocide tournament n'ibindi ni byinshi sinago shobora kubyibukaho byose ariko harimo n'ibindi bya madame ni byo ngiye kubaza
speaking na ma medali zindi za madam zirimo so Aisha nafite MVP yego yewe nabigiraga muri Congo yego nza nyine nabisize biranataka kuko kuva igihe nagiye muri Congo nkina muri Virunga nabaga top scorer nkaba MVP meilleur joueuse yego niko bo babita donc kuva iyo 2003 nkina kugeza igihe na video 2010 nabaga top scorer nkabana MVP ariko bo akenshi ntago bakundaga no gutanga ibikombe yari ama breve ngo niyo batangaga ama breve hanyuma hari inyuma twabonye umwenda mwiza cyane uri mabara kirya ni icyatsi cyane ubu n'ubururu n'umweru hariho nimero 20 kami dusobanurire Ibyiri ya Jazz ndiko nanu anitse ngo Haji. Jazz ni niyo nambaraga muri City Oilers. Makubiri niyo namba yanje nambaraga muri ya equipe. Haji wabonye na niwe president wa equipe ya City Oilers. Kugira ngo naye nyuma yo bakinira cyatse kugaruka mu Rwanda niyo bankoreye surprise bakafata jezi yanjye bakasinyaho bakakoraho ma dedicace kugira ngo ni jane mu Rwanda wow yego ni ryari bigeze kwishimukarira kame njewe sinibuka na nago ndi sentimental cyane nago nyereka ibyishimo byanjye cyane yego ayiwe byize bikubaho kumbaho ariko ntago mbyibuka yego ntago mbyibuka ni kenshi bimbaho ariko ntago mbyibuka ngo nakubwira ngo n'uyu munsi uyu none reka none tugende muri hazaza hanyu muri gutekereza iki reka tuvuge muri kariyeri muri gupanga iki kariyeri ubu ngo turi kuyirangiza nyine gupanga ni ugupanga nyuma ya kariyeri ubuzima abana uko bagomba gukomeza kwiga nawe arimo kwiga ari kurangiza no kubera iyi corona yari kuba amaze kudefanda ubu ngubu ariko aracyafite tena yandi mezi ubwo nyine iby'imbere ni Imana niyo ibizi niyo yego izicyo iduteganyiriza imbere Kami Aisha yavuze ngo murimo muragenda musoza kariyeri yego nibyo cyangwa uracyafite nk'imyaka 5 yo gukina imyaka 5 sinzi iyo ni imana nimba imana yama imyaka 5 nzayikina na kibazo ariko ku myaka afite nuko yabivuze tujye turimo turasoza buhoro tukapanga ubundi buzima nyuma ya basketball yego wumva ayo uzava muri kariyeri ntutekereza no kuba wavuga ati ntaza umutoza se nicyo utekereza ni uhe musanzu wumva uzakomeza gutanga muri basketball y'u Rwanda ni ukuba umutoza ntatoza nanjye aba au fait nagerageje umukobwa wanjye twagerageje kubimushiramo kubimushiramo cyane ariko uriya mukobwa wawe urashaka kina twabishatse kwakina yego nubarakina yego aracyagerageza ariko ntabwo afite talenti wenda nk'uko njyewe nakinye yego ibyo ni ibintu umuntu adakontrola n'abandi batoya turagerageza kuzamuka tubafasha kugira ngo bamenye gukina nk'uriya muhungu arakina uriya muto apana gatoya uriya ukurikiye Brian arakina kina hano kuri Rafiki na papa we mukuru ni urimo kumwigisha bienvenue ubwo tutegereje ikizavamo k'Imana izaduha ubwo ariko ikindi nyine icyo neganya ni ukuvuga ngo nanjye nafasha abana kandi na ndimo kubyiga nyine kuzakomeza gufasha abandi bana bakazamuka reka dusoreze ku kintu isi yakwigishije Kami ni iki wize ni iki buzima bwakwigishije abantu mwagiye muhura nabo ibibazo wagiye uhura nabyo se ibyo wakuye muri siporo icya mbere ni kwica bugufi no kwihangana kuko akenshi tuhura n'ibibazo bitandukanye kwihangana nicyo cya mbere no kwica bugufi mu bantu wow Aisha iki se yanyigishije
nicyo ngicyo kubana n'abantu neza kuko kugeza ubu ngubu aho ngeze no kubana n'abantu neza kuko ubundi njyewe muri famiye yanjye ni njye genyine mama wanjye afite so abantu mbese nka sport njye navuga ko yanyigishije byinshi kuko abona ahuriye nabo muri sport bose n'abavandimwe banjye hari benshi cyane nshobora kwirukira uyu munsi bakamfasha kubera sport nyine nicyo navuga ko sport yanyigishije niyo yanyigishije ku isi mbese muri make ariko burayi hari nk'umwanzuro ugize ufata mu buzima bwicuza umwanzuro ntawo kuko ndabyirinda gufata umwanzuro runaka nzicuza ndabyirinda cyane gukora ikintu mbese numva ko ejo nzacyicuza ndabitinya reka dusoze ugira nka message ugenera abantu kuko nabikomoje muri iki kiganiro muri imwe mu couple y'abastar ya irambanye gira nk'ubutumwa ugenera abantu kuko kami ahubwo kami ukomeza umwigisha inyarwanda arakizi pe ariko aracyabura amakantu reka Aisha wari utubwira dusoza inama wagira nk'abadamu se abakobwa bari muri siporo cyane cyane bumva yuko batarambara nabo bashakanye ni nk'inama kwa inama buriya nabagira niyo ko gushira Imana imbere kwanza mbere na mbere bagashira Imana mu bintu byabo no muri siporo kenshi nkunda kumva hano hanze ndanabizi pe kuko njye nakinye muri Congo sinigeze mbikora ariko narabibonaga hari abantu bagendera sinzi ku miti rero nkanjye nk'umuntu wakinye kugeza n'uyu munsi kandi nkaba nigerageza na dira abakobwa ntibazapime no kuvuga ngo bakoreshe wenda ibintu by'uburozi cyangwa iki kuko birarangira ushize Imana imbere Imana iragufasha iragufasha pe kandi ibintu byawe bikaba byiza bikanaramba iyo niyo nama nabagira bakanakunda icyo nka sport nko muri sport navuga ni bakunda icyo bari gukora bagikunde bubahe bicishe bugufi bumvire nibyo abatoza bababwira icyo niyo nama nabagira ubundi nimba ugiye gushaka umenye gutandukanya sport igihe uri muri sport ni igihe uri kumwe n'uwo mwashakanye nushaka kwifata kwa kundi wifata nko kuri stade ukifata kuri ukabizana mu rugo ntago uzarambana n'uwo mwashakanye ni ugusenga Imana ikana guha umuntu ukumva unemera ibyo uri gukora iyo niyo nama njye nagize amahirwe nyine umugabo yemera icyo nyine nkunda nanjye mbese twarahuje nicyo kintu gituma binyorohera cyane kuko yewe ndiyo ntashaka umusportif uyu munsi ari kuba yarambujije nanjye kandi aricyo kintu nkunda tukahora turwana wenda sinari no kuba nkiri kumwe nawe iyo niyo nama njye nabagira reka tugushimire cyane kereka kami nimba yaducira nk'umugani nawe washobora kami nta mugani uzina n'igisakuzo uko utamwigisha ayi umugani umwe wo mu kinyarwanda nandi uganda nayo kami nta mugani uzi reka dusoreze ku mukinnyi wo muri reg uba deranja cyane umuderanjeri muri ekipe ya reg n'akana kitwa Patrick Shinzerongo nalinga tangaye kakunda blaga kakunda kutuseza cyane ariko n'akana keza kari mutaza muri basket reka tubashimire cyane mwakoze n'ukuri murakoze namwe yego reka dushimire iyi famiye ya kami yemeye ko tubasura kugira ngo batuganirire muri kuri uyu munsi twizere yuko mwaryohewe n'ikiganiro mukomeze kandi subscribe twe turi UC Sport TV ngende Clarisse Imana ibikoresho bya siporo ni muri magazine Sports Class.